bashaka kumenya ko umunyabyaha yihana akababarirwa ibyaha bye ari ibyo kubyarwa ubwa kabiri cyangwa gusindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Urashaka gusobanukirwa n'urugendo rwo kwezwa k'ubwoko bw'Imana? Urashaka gusobanukirwa naho ubuhanuzi bugeze ndetse n'ibindi? Tega amatwi ikiganiro Yesu Kristitu gukiranuka kwacu kuri Radio Communautaire Amani ivugira mu karere ka Rubaya kuri 95 n'ibice 5 FM. Ibiganiro byacu bitambuka buri mercredi mu rukerera saa 10 n'igice kugeza saa 11 n'igice, vendredi nimugoroba guhera saa 10 kugeza saa 11. Imigisha y'Imana ibane namwe mwese. Tukomeje gushima Imana bitewe n'ibiganiro byinshi twagiye tuganira. Izina ry'Imana rihimbazwe. Nk'uko bisanzwe tugiye gutangiza isengesho muri iki cyigisho tugiye kuganira, twakomeje kuganira kenshi kivuga ngo Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Ariko ubu turi ku bijyanye n'uburyo twakizwa. Ubu tugiye kuganira amagambo avuga ngo sanga Yesu ubeho. Reka dusenge Imana nyuma dukomeze icyigisho cyacu. Adusenge. Turagushimye Yesu, tugushimiye urukundo dukunda, izina ryawe rihimbazwe. Tugiye gukomeza kuganira amagambo y'agakiza, yaba ugiye kubivuga, yaba n'abari bubyumve n'abazayumva, uduhe kugira ngo twese azabashe kudukiza. Kandi twizeye yuko uri bukore ibitangaza mu mitima yacu, nibyo dusabye mu izina rya Yesu. Amina. Ubushize tuganira, twaganiye yuko dukeneye kugira amahitamo. Twabonye yuko ari abahisemo neza bakabona ubugingo, ariko hakaboneka n'abahitamo nabi bakarimbuka. Muri abo twagiye tureba nk'uwitwa Herode, twagiye tureba uwitwa Yuda, twarebye uwitwa Dema. Abo bose bagize amahitamo mabi, ariko bose icyo twabonye bari barumvise amagambo y'Imana. Ariko tureba abandi bo bahisemo neza, nk'uwitwa Nebukadinezari yahisemo neza, n'abandi twagiye tubona birangira bo babonye ubugingo. Twagiye tureba buri muntu wese akeneye guhitamo, kandi yaba bahisemo neza n'abahisemo nabi. Nk'uko twagiye tubireba muri Bibiliya, bose Imana yabahaye amahirwe angana, bose bumvishije ubutumwa kimwe, ariko amahitamo yabo aratandukana. None twagendaga twibaza buri muntu wese yarushaho kwigenzura kugira ngo arebe amahitamo agenda agira. Ubu rero tugiye gukomeza twiga amagambo avuga ngo sanga Yesu ubeho. Icyigisho cyiza mu kiganiro dukomeza kuganira cyitwa Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Reka twige amagambo ari mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 10. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 10 niho tugiye kuganirira. Ahafite umutwe w'amagambo bavuga ngo iby'umugabekazi w'i Sheba. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 10 haranditse hati: umugabekazi w'i Sheba yumvise kwamamara kwa Salomo nuko ubw'izina ry'Uwiteka, aza azanywe kumubaza ibinaniranye amugerageza. Nuko agera i Yerusalemu ashagawe n'abantu benshi cyane, bafite ingamiya zihetse imibavu n'izahabu nyinshi cyane n'amabuye y'igiciro cyinshi. Ageze kuri Salomo amurondorera ibyari biri mu mutima we byose. Salomo amusobanurira ibyo yamuhanuzaga byose, nta kintu na kimwe cyasubye Salomo atamusobanuriye. Nuko umugabekazi w'i Sheba abonye ubwenge bwa Salomo bwose n'inzu yubatse n'ibyo kurya byo ku meza ye n'imyicarire y'abagaragu be no guhereza kw'abahereza be n'imyambarire yabo n'abahereza be ba vino n'urwuririro yazamukiragaho, ajya mu nzu y'Uwiteka arumirwa bimukura umutima. Abwira umwami ati: inkuru numviye mu gihugu cyanjye z'icyo wakoze n'iz'ubwenge bwawe zarize ukuri, ariko sinabyemera kugeza ubwo niyiziye nkabyibonera n'ayanjye maso, kandi nsanze ibyo batambwiye birenze ibyo bambwiye. Ubwenge bwawe n'ubutunzi bwawe bisumba uko nabyumvise. Hashyirwa abantu bawe, aba
abagaragu bawe barahirwa bakwibera imbere iminsi yose bakumva ubwenge bwawe. Uwiteka Imana yawe ihimbazwe yakwishimiye ikakwicaza ku ntebe y'ubwami bwa Isirayeli, kuko Uwiteka yakunze Abisirayeli iteka ryose, nicyo cyatumye kwimika ngo uce imanza zitabera. Hanyuma aha umwami italanto y'izahabu 120 n'imibavu myinshi cyane n'amabuye y'igiciro cyinshi. Ntihongera kuboneka imibavu inganya ubwinshi n'iyo uwo mugabekazi w'Isheba yatuye umwami Salomo. 13 Nuko umwami Salomo aha uwo mugabekazi w'Isheba ibyo yashakaga byose n'icyo yamusabaga cyose, udashyizeho ibyo Salomo yamuhaye ku buntu bikwiriye umwami nkawe. Bukeye uwo mugabekazi ahera ko arahaguruka asubira nayo n'abagaragu be mu gihugu cye. Twumvishe amagambo menshi tugiye kuganira ubu, kandi nizeye yuko ari butugirire akamaro. Turi kwiga amagambo avuga ngo sanga Yesu ubeho. Icyo twumvaga umugabekazi w'Isheba yumvise kwamamara kwa Salomo n'uko izina ry'Uwiteka ngo asanywe no kumubaza ibinaniranye ngo mugerageze. Hari ikintu giteye uyu muntu gusanga Salomo ngo yari yarumvishe inkuru ze, yumva kwamamara kwe, ibyo byose bimutera amashimwe mu mutima. Ngo asanywe no kumubaza ibinaniranye amugerageza. Ibi ni ibintu bitangaje cyane. Buri muntu wese akeneye kumva kandi agasobanukirwa. Twumvaga yuko uyu mugabekazi w'Isheba yumvise kwamamara kwa Salomo. Icyamuteye kumusanga nuko inkuru ye yari yaramamaye. Buri muntu wese akeneye kubitekerezaho kugira ngo asange Uwiteka bikitwa uyu munsi. Uku kwamamara kwa Salomo kwatumye abantu bajya basanga Imana, bagasanga Imana bavuye iyo hirya kure, bakaza bashaka kumenya amakuru y'Imana. Reka dukomeze twumve, ese Salomo yaba ahagarariye nde n'iyi minsi? Iyo dusomye muri Matayo igice cya 12 umurongo wa 42 niho twumva neza uwo Salomo ahagarariye. Matayo 12 umurongo wa 42 handitse amagambo meza cyane. Haranditse hati umugabekazi w'igihugu cy'ikusi azahagurukana n'abiki gihe ku munsi w'amateka abatsindishe, kuko yavanywe ku mpera y'isi no kumva ubwenge bwa Salomo. Kandi dore uruta Salomo ari hano. Burya Salomo yashushanyaga Yesu. Uruta Salomo ari hano. Nk'uko icyo gihe abantu bavaga iyo hirya mu mahanga ya kure baje kumva ubwenge bwa Salomo, hano mu iki gice bari kutubwira ngo uruta Salomo arahari. Uruta Salomo yari Yesu. Salomo yarahagarariye Yesu mwa kiriya gihe. Nk'uko icyo gihe abantu bumvaga ubwenge bwa Salomo ngo nta muntu n'umwe warushaga Salomo ubwenge mu gihe cye, niko tubisoma mu gitabo cya mbere cy'Abami. Hari abanyabwenge benshi ariko Salomo bose yarabarenzaga ubwenge. Abantu bazaga iyo hirya bitewe no kumva amagambo ya Salomo, maze bakaza baje kumva ibinanirana, kuko Salomo yari umunyabwenge w'ikirenga urenze ab'icyo gihe. None hano bari kutubwira ngo uruta Salomo iyi saha arahari. Kandi nk'uko icyo gihe Yesu yari ariho, ni nako na n'iyi saha ariho, kuko yarapfuye ariko amaze gupfa ntiyaheze mu gituro. Nyuma y'iminsi 3 yaje kuzuka. Ubari mu ijuru kandi buri gikorwa cyose kibera ku isi arakibona. Ngo uyu muntu rero we ngo yumva kwamamara kwa Salomo. Inkuru ya Salomo yari yaramamaye cyane bitewe n'ubwenge. Icyo uyu muntu yakoze cyiza abantu benshi badakora. Akimara kumva ubwo bwenge yaravuze ati, nanjye ngomba kumusanga nkamubaza ibinaniranye.
iki nicyo kintu abantu benshi badakora kandi turi kumva yuko Salomo umuruta ahari ese weho ntabwo waba warumvishije ubwenge bwa Yesu ntabwo waba warumvishije uburyo Yesu yagiye akiza abantu benshi unaretse n'abari muri Bibiliya ntabwo wigeze wumva urushaho kubitekereza cyane ntabwo umubaturanyi bawe ubwawe ntabwo wabonye abantu Yesu yahinduye none se ukimara kubyumva uwo wagize amatsiko yo gusanga Yesu wabahinduye uyu rero uyu mugabekazi akimara kumva ubwenge bwa Salomo ntabwo yakomeje kwibera aho hantu yarasanzwe ari oya aha hantu Isheba ntabwo yakomeje kuhaba kandi aka gace turi gukomeza kureba uyu mugabekazi yaturukagamo yari hano muri Afrika Isheba hari hano muri da Ethiopia yafuye mwa kano gace ka Sheba agenda hirya muri Egiputa yambuka uramu iriya nyanja itukura icyo gihe nabwo habaga hari yabinyanja itukura na Mer Mediterane hari umwanya w'ubutaka murabizi yuko byageze nyuma niho bafashe iriya nyanja barazihuza ariko mbere hari ahantu k'ubutaka icyo gihe hose arahambuka byari birometero binini ntago nashobora guhita menya umubare w'ibirometero uva muri hano muri Ethiopia werekeza hirya mu burasirazuba bwo hagati mu gihugu cya Israel ntabwo nahita mbara ibirometero ariko burya ntabwo byari bike impamvu yakoze urwo rugendo rwose byari uko yashakaga kumenya Salomo ngo amenye ubwo bwenge bwe kandi tumenye yuko muri Matayo ho batubwiye ngo uruta Salomo arahari Salomo yarahagarariye Yesu muri Bibiliya hari ahantu henshi hagaragaza Yesu muzareba nk'umugabo witwaga Elisa nawe yagaragazaga Yesu cyane Elisa yabashije kuzura abapfuye Yesu nawe yarabazuye Elisa yabashije gukiza ababembe na Yesu nawe niko byagenze yarabakijije igitangaza cya mbere Elisa yakoze gihura neza n'igitangaza cya mbere Yesu yakoze mu bukwe bw'ikana nicyo na Elisa yakoreye Yeriko Elisa rero yashushanyaga Yesu ni nako na Salomo nawe yashushanyaga Yesu yewe ni nako uriya mugabo witwa Yosefu nawe yashushanyije Yesu niyo mpamvu rero ibyo tugiye kuganira uru rugendo rw'uyu muntu ari gukora ari kuva muri Afrika ari gusanga Yesu reka dushime Imana yuko naho turi isaha mu iki gihugu cya Congo na hano naho ni muri Afrika uru rugendo rero yakoze ava muri Ethiopia agenda muri Israel nawe birasaba kugira ngo urukore cyabikozeho ntabwo uri burukore uri kuva hano muri Congo werekeza mwabira bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati oya ahubwo ni umutima wawe ukeneye kuva mu byaha ugasenga Imana ukagera mu gukiranuka icyo rero nicyo kintu turi kumva uyu mugabekazi w'Isheba yumvise kwamamara kwa Salomo n'ubw'izina ry'Uwiteka ngo azaniwe kumubaza ibinaniranye amugerageza umuntu yakwibaza ko turi kumva yuko uyu mugabekazi kuva avuye muri Isheba yerekeza muri Isirayeli ngo cyari kimujyanye ni ukumubaza ibinanirana twebwe ni ibihe binanirana dukeneye kugenda turi kubaza Imana nta kindi ibitunanira burya ni isomo rivuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana urukumva yuko kuba tudashyikira ubwiza bw'Imana ubwabyo ibyo ni ibintu binaniranye kandi niba tudashyikira ubwiza bw'Imana ubwo bihuje yuko tuzarimbuka kandi ibi bintu byumve weho unteze amatwi iri somo rirakureba kuko kubudashyikira ubwiza bw'Imana biravuga yuko mubabura ubugingo buhora kurimo niyo mpamvu icyo Salomo uyu muntu gabekazi w'Isheba yakoze yagiye kumubaza ibinanirana reka nkubwire nawe ufite ibinanirana birashoboka yuko abumaze imyaka myinshi cyane ariko umva kugira ngo umutima wawe usabane n'Imana byarananiranye ukaba warasenze kenshi ugiye kuryama urasenga waba ugiye kurya rimwe na rimwe ugasenga uretse gusa ko hari n'abatabikora ibi biba bigaragaza yuko burya ariko byarangiza ukisanga wakoze ibyaha yaba ibyaha byo mu ntekerezo ibyo mu migambi ibyo mu bikorwa yaba ibyo mu mvugo ugasanga neza urabikora ibi rero wumve ibyo nibyo binanirana nawe byarakunaniye
none se ubugiye kumbwira yuko bishoboye byarananiranye gukiranuka muri we ko byaranze icyo rero nicyo kintu hano bari kutubwira ngo agende agiye kumubaza ibindanirana ibinanirana kandi nkuko twagiye tubibona Yesaya yaravuze ngo uhereye umugoro ubw'ikirenga ukageza mu mutwe na hazima wumva ibyo binanirana ni we kubwawe buryo uciriwe hiteka ku bwa kavukire yawe baranditse mu Befeso igice cya kabiri wumva ibyo uyu muntu yaragiye kubaza Salomo kandi twabonye yuko uruta Salomo ahari twebwe uruta Salomo ni Yesu Kristo uru rugendo yagiye kubaza ibinaniranye reka twumve nawe ibyo ukeneye kugenda giye kubaza ariko ikibabaje nuko abantu benshi iyo bagiye gusenga Imana baba bari gusenga kugira ngo bongere ubukire baba bari gusenga kugira iby'isi biboneke ariko ntibagende gusenga kugira ngo ibyaha byabo bikizwe yewe wihe ibyaho bimeze bite mu Befeso igice cya kabiri ari amagambo tugiye kureba wumve icyo uyu muntu w'Imana Pawulo yandikiye Befeso ari nabyo bintu nawe Imana iri kukubwira kugira ngo ubashe gutunga umutima w'ubwenge. Abefeso igice cya kabiri umurongo wa gatatu haranditse hati kandi natwe twese twahuze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ku bwa kavukire yacu wavutse nabi uyu wari kuvuga ati ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose abantu benshi bazi yuko ngo uyu muntu avutse ngo agara mutagatifu reka nkubwire hano bari kutubwira ngo ku bwa kavukire yacu haramutse kuvuka kwawe ari kuzima ntacyo gutwaye bibiliya ntabwo yagusaba kugira ngo ungire ubyarwa ubwa kabiri impamvu yo kubyarwa ubwa kabiri burya nuko ubwa mbere atari kuzima wumve rero iki kintu hano bari kutubwira icyo yagiye kumusaba ibinaniranye kubimubaza yashakaga guhinduka birashoboka yuko reka nkubwire hari ingeso za kamere zakunaniye rimwe na rimwe ugafata umwanzuro ukavuga ati ngiye kuzajya nitwararika ariko bikarangira bikunaniye umva ibyo ukeneye gusangira isha Yesu nuko umubaza ibinanirana hano bari kutubwira ngo ku bwa kavukire yacu twarabukugirirwa nabi ni ikimenyetso kigaragaza yuko burya natwe dukeneye gusanga uwiteka kugira ngo ahari hari gucirwa hiteka birangire tubonye ubugingo buhoraho none we kuri gusanga Yesu umubaza ibinanirana cyangwa uri kumva muri we ko nta nibinanirana biriho yewe urushaho kubitekereza cyane uyu mugabe kazi rero asanga Salomo agiye kumubaza ibinanirana ari nabyo bintu nawe ukeneye gusanga Yesu uri kumubaza ibinanirana kandi yakoze urugendo runini ni nako bimeze burya no kugira ngo umunyabyaha ave mu cyaha agera mu gukiranuka asanga Yesu naho haba ari mu rugendo runini mwe kugira ngo ntiyakubuye n'imbogamizi hari imbogamizi kuva muri Ethiopia uri kwerekeza hariya mu burasirazuba bwo hagati muri Isirayeli ugenda i Yerusalemu harimo urugendo runini birashoboka yuko yahuraga n'ikintu cyitwa imbeko imbeko yari nyinshi kuko ntabwo bakoraga urugendo rw'amanywa gusa oya nijoro ibyo byose hari harimo imbogamizi nyinshi icyo gihe ntabwo hari imihanda ya kaburimbo bagendaga n'ibirenge uretse gusa ko bo bari bafite amafarashi ariko hari harimo ikintu cyitwa umunaniro reba iyo mbeko reba ikizuba cy'amanywa ariko ibyo byose yarabyihanganiye kugira ngo agere iruhande rwa Salomo ni nako nawe nudasanga uwiteka ushobora kuzagira ibiguca intege abantu bashobora kuzavuga ngo ibintu ugiyemo ni ubusazi ariko ibyo byose ukeneye kubirenga kuko nawe kanseri ufite yitwa icyaha mu mibereho yawe izakurimbuza nutayifatira umwanzuro uyu mugore rero ikintu yakoze uyu mugabekazi yitaye kw'ibyo umwumve yari umugabekazi yari akomeye cyane mwa kiriya gihugu ariko ibyo byose yabishyize ku ruhande agenda ikimuraje inshinga ari uguhura na Salomo none wa muntu we unteze amatwi birashoboka yuko waba uri umuyobozi yaba mu ikanisa usengera
tutitaye ku idini ryari ryo ryose kuko yose bose ni bamwe nkuko twabibonye ngo bose bakoze ibyaha kuko kuba witwa umusepake kuba witwa umuguruzi kuba witwa umudive kuba witwa umugaturika bibiliya bose ivuga yuko ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ubwo urukumve icyo twese dukeneye hatitaye ku cyuri icyo ukeneye gusanga Yesu uyu rero nawe yari afite ibyubahiro nk'ibyo nawe ushobora kuba ufite biranashoboka yuko harimo abaduteza amatwi bafite ibyo byubahiro yaba mu idini yaba no muri leta hari nabandi nabo ibyo byubahiro byose banabibuze ahubwo ikibazo kinakomeye uza ariko kuzabura n'isi ukanazabura n'ijuru ukazarimbuka burya nacyo n'agahinda mu gahinda niyo mpamvu icyo wari ukeneye wa muvandimwe we birashoboka yuko n'isi nayo yabikumereye nabi ishakira agakiza basi nubwo isi yakwanga uzanabona ubugingo buhoraho yewe ibyawe bimeze biturusho kubitekereza uyu we yari umunyacyubahiro ariko ikimuraje inshinga agiye kubaza Salomo abaza Salomo ngo ibinanirana nta bindi nkuko tubirebye hari buri umuntu wese abafite ibyamunaniye kandi byamunaniye mu Befeso batubwiye ngo twari abo kugirirwa umujinya bitewe na kavukire yacu burya tuvutse tuvuka tumeze nabi Yobu we abivuga wumva ibintu binaniranye Yobu yaje kuvuga mu gitabo cya Yobu yanditse muri Yobu igice cya 20 na gatanu Yobu yageze ko yibaza ibinaniranye bikomeye cyane ariko ikibabaje nubwo Yobu yabyibajije abenshi ntago babyibaza we yarabazaga ati umuntu yabasha ate kuba umukiranutsi imbere y'Imana cyangwa uwabyawe n'umugore yabasha ate kuba intungane ni ibintu yabonaga yuko bitakunda dore ndetse n'ukwezi ntikumurika n'inyenyeri ntabwo ntiziboneye mu maso yayo kankanze ku muntu w'inyo gusa n'umwana w'umuntu w'umunyorogoto mwumve inyo ni rwa mwanda uboneka mu musarani bigeraho bikiforoma ibintu byitwa inyo ni ibintu bibi cyane abantu barabizi bibiliya yarabyanditse ngo n'umwana w'umuntu w'umunyorogoto umunyorogoto we akenshi wibera mu bizenga n'ahantu habi cyane ni nako ngo n'umuntu nawe abameze hano bari kwibaza uwo muntu yabasha ate kuba umukiranutsi tekereza wumve rero ibintu binaniranye birashoboka yuko nawe waba warabaye mu byaha igihe kinini ukaba umaze igihe kinini yaba uhereye muri kavukire ukaba umaze iyo myaka yose ikimbabaza cyane iyo abantu barangije kumenya yuko ari abanyabyaha aho ugira ngo basange Yesu abaha agakiza Yesu abababarira abaha amahoro yo mu mutima usanga bari kurwanira amadini babamo ugasanga bari kuvuga ngo njye w'iryanjye ni ryo rizima kwari rizima ko ritaguhinduye buri kumva nta n'ikibazo ubwabyo wakwibaza ni kwari rizima ko ritaguhinduye idini rizima ukeneye ni ugusanga Yesu n'umutima umenetse ugashaka uburyo Yesu yaguha amahoro y'umutima nk'uko twabirebye Yesu arababarira kandi uwababariye akabimenya Pawulo yarababariwe arabimenya twarabisomye ashima Imana yuko yahawe imbabazi ngo nubwo mu banyabyaha ari we wari uw'imbere ariko yarababariwe none weho wicaye hano wizeye imbabazi z'Imana turi kwigisha ikigisho kivuga ngo usanga Yesu beho nawe nutamusanga ibyawe biri buze gukomera bizarangira bibaye bibi icyo rero nicyo kintu twumvaga uyu muntu we yabashije gukora yasanze Yesu yasanze Salomo kandi Salomo yashushanyaga Yesu ngo icyari kimujyanye no kumubaza ibinanirana ku murongo wa kabiri haranditse hati nuko agera i Yerusalemu ashagawe n'abantu benshi cyane bafite ingamiya zihetse imibavu n'izahabu nyinshi cyane n'amabuye y'igiciro cyinshi ageze kuri Salomo amurondorera ibyari biri mu mutima we byose uko ni ku murongo wa kabiri uvuga igice cya 10 cy'igitabo cya mbere cy'abami twumvaga ngo nuko ageze i Yerusalemu yaravuye isheba akora urwo rugendo runini cyane ku mafarashi akora urugendo rwari rutamworoheye ariko nawe nta gucika intege kuko yari yarumvishije ibyo Salomo yakoze izo nkuru zo Salomo yakoze zari zarageze hirya aravuga ati nanjye ngomba kumenya amashyira cy'inyuma reka nkubwire wumvishije ubuhamya bw'abantu benshi bakijijwe hari nabo nawe wiboneye
wanje hari abantu barabasinzi bagahinduka hari abantu imana yagize ikikorera nawe wabibona ukabona neza ibyari bikorwa by'imana icyo nawe ukeneye nuko gushaka amashyira kinyoma ukavuga ati imana yakoreye abo bantu nangirikanye isange kandi yiteguye kugira icyo nkorera uyu rero imbogamizi zose yasikuye mu nzira asanga uwiteka mbega umunezero akimara gusanga uwiteka akimara gusanga Salomo ngo yagiye kumubaza ibinanirana ngo agera i Yerusalemu aho Salomo yabarizwaga Yerusalemu bisobanura ngo umurwa w'amahoro mu gitabo cyitwa umugenzi muzabona ibyo umuntu avaga mu gihugu cyitwa Rimbukiro igihe yagendaga ngo yageze ahantu ku musaraba ngo ahantu atigeze yibagirwa ukunda aho niko yabashije guturirwa umutwaro reka nkubwire nawe igihe watangiye kumva uri umunyabyaha kandi burya uriwe nubwo wabyi irengagiza nawe hari ibyo uzukora kandi bibiliya ikavuga ngo nunakoze kimwe ukoze kimwe ubwacyo ngo abayisha amategeko ubwo urukumva rero nta hantu uri giye kubihungira nushaka kunabyumva bibiliya yaranditse ati ngo umuntu ukoze igikorwa kidakoranywe kwizera ngo amategeko ngo abayishe itegeko umuntu yakwibaza nicye gikorwa ukora nicye gikorwa ukora ukoreshejwe no kwizera ushobora kubibura akenshi ukora ibyo witekerereje niyo mpamvu rero nta hantu ugiye kubihungira kuburi umunyabyahuriwe kandi bibiliya yavuze ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu kandi uru rupfu ni urupfu rw'iteka bikazarangira satana kwishimye hejuru icyo ukeneye ni iki uyu muntu we ntabwo yagumye mu mutekano nubwo yari umuyobozi wubaswe muri Sheba ariko aho ibyo byose yabikuyeho aravuga ati reka genda sangi Salomo yagiye kumubaza ibinanirana ngo aragenda ngo agere i Yerusalemu ashagawe n'abantu benshi cyane yari afite ingamiya zihetse imibavu n'izahabu nyinshi cyane n'amabuye y'igiciro ngo ageze kuri Salomo amurondorera ibyari biri mu mutima we byose nta na kimwe yigeze amuhisha yaragiye buri kantu kose arakamubwira reka nkubwire nawe igihe uraba ugiye iruhande rw'Imana ntugire ubyo igihisha ahubwo ugende umubwire ibikunanira byose ugende umubwire uburyo umutima wawe wangiritse ugende buri kimwe cyose ukivuge aho Bibiliya yageze iravuga ati ngo umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana mubare wo mu munani umurongo wa karindwi ngo kuko utumvira amategeko y'Imana ngo erega burya bari mu butware bwa kamere ngo ntibashobora kunezeza Imana iyo Bibiliya ivuga ngo umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana burya bivuga yuko mwo mutima hihishamo Satani abarimo Satani wa mwanzi w'ibibi abantu benshi nkuko twabirebye bavuga ngo Satani bamukandagire reka nkwereka aho Satani yicaye ni mwo mutima wawe wirirwa gutuma abantu ubabwira nabi nta n'ikintu bagutwaye hari cyangwa se ukirirwa ukora nk'ibyo ukora nta mva ni aho niko hantu Satani yicaye mu mutima naho abarizwa niyo mpamvu yuwe yagiye ngo amurondorere ibyari biri mu mutima we byose reka twibaze akimara kubirondora ntibyari bikeya yaragiye amutekerezeza impamvu yamutekereje nuko yarazi yuko n'abandi benshi bagiye bagera kwa Salomo kandi twarebye yuko hari uruta Salomo ni nako nawe ukeneye kugenda imbere y'Imana kuko Yesu yakijije benshi kandi Yesu agira ibanga nta ujumke y'umuntu hari yagenda akazimura akavuga ibyo wamubwiye ariko ageze kwa Yesu akuvikira ibanga buri kimwe cyose yaba intege nke wagize yaba buri kimwe cyose uje ugenda ukimuture reka twumve uyu mutima wakoze ibi birometero byinshi asanga Salomo ari nako nawe ukeneye gukora izo ngendo zose uri gushaka Yesu bizarangira Yesu mubuze oya nkuko uyu nawe atabuze Salomo i Yerusalemu ni nako na Yesu nawe atazigera umubura mu gitabo amagambo ari mu Baheburayo kane umurongo wa 16 ukamanura niho tubona isomo rivuga ngo yuko Yesu ari ku ntebe y'imbabazi ngo nitumwegere ngo kugira ngo tubone ubuntu bwo kudutabara tubone n'imbabazi Yesu ari ku ntebe y'imbabazi ubu rero birashoboka yuko wamusanga kandi akabasha kuguha amahoro y'umutima wa muntu ubuteze amatwi wumve yuko mu bantu ba mbere Yesu akeneye gukiza niweho
hari akenshi ushobora kubusabira abandi ni byiza ariko uje ureba uvuga ati ariko njye w'imibereho yanjye Yesu yari yibonye ese naba narakijijwe nawe ibyo bintu rushobora kubitekereza aha rero niho hantu batubwiye amagambo meza ati ageze kuri kuri Salomo amurondorira ibyari biri mu mutima we byose umurongo wa gatatu Salomo amusobanurira ibyo yamuhanuzaga byose ngo nta kintu na kimwe cyasobye Salomo atamusobanuriye reka nkubwire iyo umunyabyaha agiye agatura Yesu umutwaro we akagenda akamusaba imbabazi nkuko twabibonye mu Efeso igice cya kabiri twabonye yuko ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose niko twabisomye ku murongo wa kane w'icyo gice ko banditse amagambo numvishije nakunze barandika bati ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo ku muntu ushaka agakiza akegera Imana nubwo yaba yarapfuye ke umva ayarananutse mu byagakiza ariko Imana imuhindura muzima na Kristo ngo kubwo urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuziza ibicumuro byacu ngo nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu umunyabyaha usanze Uwiteka umva Imana iramukiza ikamuha amahoro mashya burya reka mbabwire bene uyu ni nawe muntu uba witeguye ubugingo buhoraho abantu benshi bagiye bashyirwa mu mazi batihannye bagenda barabatizwa babwira ngo bavutse ubwa kabiri reka nkubwire ntabwo wavutse ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri ni ukugenda imbere y'Imana ibyo byaha byawe byose wabashije gucumura ukagenda ugasaba Imana n'umwuka w'Uwiteka kuko yibutsa n'intekerezo yibutsa intekerezo ibyo wakoze yaba mu buto ubwawe urabyi hari byinshi wakoze ibyo byose Imana ishobora kubikuzanira imbere yawe maze ugasanga Uwiteka Imana ikabikubabarira reka nkubwire nicyo kintu hano bari kutubwira icyaje kuba ku uyu muntu ngo yarajya murundurira ibyari biri mu mutima we ariko reka dushimbe Salomo ngo nawe ngo nta kintu na kimwe kigeze kimusoba ngo atabashije kukimusobanurira ngo ibyari biri mu mutima we byose Salomo yaragiye ngo nawe byose arabisubiza mbega umunezero uyu muntu yumvishije agize umunezero utumva undi wari we wese atavuga reka nkubaze weho umunezero wigeze uwugera mu byagakiza birashoboka yuko ntawe wigeze umunezero wifitiye no kugenda kusaba tugasenga ukirirwa uri gutuka bamwe n'abandi usenga ku cyumweru naho akavuga ngo ubwo ngo ni bizima uretse gusa ko rimwe na rimwe yaba n'icyo cyumweru tuzagenda tubyiga nta hantu handitse yuko bakeneye gusenga ku munsi akagenda akaba yifitiye ubushishi bwo muri Bibiliya urukeneye gusenga cyane kugira ngo Imana ibashe kugira icyo gukorera Salomo uyu muntu rero ngo Salomo nta kintu na kimwe kigeze kimusoba ngo atakimusobanuriye uriya mudamu w'Isheba uyu mugabekazi yumvishije agize umunezero ukomeye cyane reka twumve icyaje gukurikira ari nacyo kintu nawe burya uramutse usanze Uwiteka yabasha kugukorera baranditse ngo abarushye abaremerewe dusangiye saraturuhura wigeze ugira ubwo buruhukiro bw'abo Yesu yakishije ibyaha Bibiliya iravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye ibyaha bye bigatwikirwa bene ngo arahirwa weho uri muri abo bantu bahiriwe umva reka nshime Imana yuko usanze Uwiteka aramubabarira akamutunganya akamuboneza akaba mu isi yiteguye ubugingo buhoraho ubu abantu benshi babaye abafana n'abamambure b'insengero n'abafana b'insengero ni ibyo ariko mu bazarimbuka bazarimbuka muri Yesaya twasomye iryo somo mu cyigisho cyavugaga abantu bagikurikiranye kurimbuka twaje tubona uburyo abantu benshi bagiye kuzahunga Yesu igihe azaza musareba abapastori bazahunga batakijijwe ariko abapadiri batakijijwe bazahunga bazabura iyo bakwirwa yo twarabisomye muri Yesaya 2:19 abantu bazahunga bazagenda mu buvumo yaba abantu birirwa babwira ngo ni abantu b'Imana ngo bakore ibitangaza bagiye kuzahunga igisubizo cyonyine bari bugire ni uko bari busanga Uwiteka Yesu akabakiza ibicumuro naho ibindi byose ni ikibazo
iki rero nicyo kintu uyu mugabe kazi w'isheba yabashije gukora yavuye muri Afrika agenda muri Isirayeli i Yerusalemu ikimujyana rukumva Salomo ntago byari byoroshye ariko reka dushime Imana yuko ibyari biri mu mutima we byose byasubijwe agashima Imana ari nacyo kintu nawe ukeneye gusanga uwiteka ugasubizwa kugira ngo nawe ubashe gushima Imana ubashe gushima Imana byarangiye bigenze bite nicyo gitabo cyambere cy'abami gice cya 10 ku murongo wa 4 nuko umugabikazi w'isheba abonye ubwenge bwa Salomo bwose n'inzu yubatse nibyo kurya byo ku meza n'imyicarire y'abagaragube no guhereza kw'abahereza be n'imyambarire yabo n'abahereza ba vino n'urwuriro yazamukiragaho ajya munsi y'Uwiteka arumirwa bimukura umutima yarebye ibyo bya Salomo arumirwa yarebye imyambaro abaja bo kwa Salomo bambara biramutangaza areba vino areba bahereza areba uburyo Salomo yazamuka ku mayesikari yagenda mu rusengero ibyo byose biramutangaza ni nako bigenda iyo umuntu yakiriye agakiza hari ibintu na ubwe aratangara icyambere nk'uko twarebye imyambarire Yesu Kristo wageze ko iwe amuka umwambaro wo gukiranuka akava mu bya kera turi kwiga ikiganiro kivuga ngo sanga Yesu ubeho ni nako kandi iki cyigisho cyose kivuga ngo Yesu Kristo gukiranuka kwacu uwamusanze muha gukiranuka kwe ariko kuganiranya n'iyi myambarire yabashije kubona abo bakwasara umugambara abona vino ni na kimibereho irahinduka baranditse bati ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya ngo ibya kera byose biba bishize byose biba bishize ibya kera bishira n'imirimo ya kamere Imana y'amakuru ibane nawe kugira ngo nawe iyi mirimo ya kamere ibashe gushira maze uhinduke icyaremwe gishya uve mu isi witeguye kuzabaho by'iteka mbega ibintu uyu muntu yagize amahirwe areba ngo nabahereza kandi reka iki kintu tugishimira Imana yuko wageze kwa Yesu nawe asigara ari umuhereza akenda atanga ubutumwa bwiza umuhereza akenshi abantu bakora muri serivisi usanga niba ari mu bukwe ari uri gutanga ibinyobwa ni nako n'uwakiriye agakiza ava hamwe agenda handi abwira abantu ubutumwa bwiza mbega ibintu uyu muntu yabonye ngo bimukura umutima abibonye bimukura umutima reka nkubwire nawe usanze Yesu wamenya yuko ibyo bamuvugaho nabyo ari ukuri abantu benshi bazi iby'Imana nk'amateka bazi Imana yakijije abakera ariko reka nkubwire ibyo yabakoreye nawe yiteguye kubigukorera ikimbabaza nuko we kudasanga Uwiteka muvuga ati Imana nanjye ngira icyo nkorera burya Imana yakize ikibi bakorera nawe yabasha kugira ikigukorera ikuremwe ibyo byubahiro kuko uyu we yari umugabekazi birashoboka yuko we ko utari wanagezaho kubera iki nawe ibyo byubahiro byawe utabishyira ku ruhande ukavuga ati nanjye ngiye gusanga Uwiteka agira icyo ankorera nshuti yanjye tekereza neza iby'imibereho yawe reka twumve ko uyu murongo wa gatandatu abwira umwami ati ijambo uyu mugarekazi agiye kubwira uyu mwami witwa Salomo ngo inkuru numviye mu gihugu cyanjye nibyo wakoze n'iz'ubwenge bwawe zari z'ukuri ariko sinabyemera kugeza ubwo niyiziye nkabyibonera n'ayanjye maso kandi nsanze ibyo batambwiye birenze ibyo bambwiye ubwenge bwawe n'ubutunzi bwawe bisumba uko nabyumvise uyu muntu yahise anyurwa ku rwego rutangaje yaravuze ati ntumara kumva ibyabo umuntu abona yahise mbyemera birashoboka yuko nawe iby'agakiza utabyemera ukemera yuko Imana yabashije guhindura abo mu icyo gihe ariko wowe ko muri wowe ukimeze utyukuteye birashoboka yuko nawe utabyemera ngo kugeza igihe nanjye nigizige nshaka kumenya amashyira kinyoma y'ibyo bintu niko nanjye ubwanjye menye yuko ari ukuri ariko ikintangaje ibyo bambwiye byari bikeye ibyo niyumviye ubwabyo birenze cyane ibyo bambwiye mbega ibi bintu uburyo bitangaje reka nkubwire abenshi bazi yuko gukira ibyaha bidakunda
niko abenshi babivuga baravuga bati yego turi mwisi ngo no gucumura nibyo ariko reka nkubwire unusanga Yesu uzabona ibintu byinshi bitangaje uzabaho nkuko Enoki yabaye ko Enoki yabaye mwisi amara imyaka 300 agendana n'Imana Imana yimukiza ibicumuro arababarirwa aba mwisi agendana n'Imana kandi Enoki nawe yari umuntu nkawe none kubera iki ibyo bintu nawe utagenda ngo ubaze Imana ibinanirana ukagenda imbere y'Imana uri gushaka kugira ngo umenye amashyira kinyuma y'ibyo uvuga ati Imana ko wabikoreye abicyo gihe nanjye wabasha kugira icyo nkorera turi kwiga amagambo avuga ngo sanga Yesu beho sanga Yesu buryo ubuzima bwawe buri muri danje buri mu kaga gakomeye n'udasanga Yesu ibyawe biri mukaga gakomeye cyane kuyu murongo wa gatandatu ngo sinabyemera ko wa karindwi ngo kugeza ubwo niyiziye nkabyibonera nayanjye maso kandi nsanze ibyo batambwiye birenze ibyo bambwiye ubukenge bwawe n'ubutunzi bwawe busumba uko nabyumvise ahita avuga amagambo ari ku murongo wa munani hashyirwa abantu bawe aba bagaragu bawe barashyirwa bakwibera imbere iminsi yose bakumva ubwenge bwawe reka nkubwire kuba iruhande rw'Uwiteka n'amahirwe hari indirimbo bavuze ngo kwicara imbere ya Yesu ni indirimbo dukunda kunyuzaho cyane ngo nta mahirwe rutayo ngo niho nsiga ibimbabaza ngo nkumva nduhutse rwose weho wari wasanga Yesu nawe wari wagenda ukasiga ibikubabaza ukumva uruhutse rwose mbega indirimbo ngo iyo nicaye imbere ye ngo nkunda kumuganyira ngo nawe ababarana nanjye ngo maze ngo akampumuriza mbega indirimbo itangaje Uwiteka ababarana n'umuntu ngo maze akamuhumuriza agatanga ihumure mu mutima weho warahumurijwe none se nshuti yanjye kusenga kenshi ubona gusenga wasinze kwaramaze iki abenshi basenga kuko nyine ngo ari nako ababyeyi nabo ngo basanzwe basenga reka nkubwire senga Imana kugeza igihugu iguha agakiza mu mutima wawe ikubabarira ibicumuro byawe ukumva nawe ubabye icyarimwe gishya nibitagenda gutyo imisengere yawe iraba ibabaje cyane urushaho kubitekereza ku murongo wa cyenda ngo Uwiteka Imana yawe ishimbazwe yakwishimiye ikakwicaza ku ntebe y'ubwami bwa Isirayeli kuko Uwiteka yakunze Abisirayeli iteka ryose nicyo cyatumye ikwimika ngo uce imanza zitabera ubu nicyo kintu turi gukomeza kureba uyu we yakomeje kunyurwa ashima Imana aravuga ngo hahirwa ababa iruhande rwawe kandi reka nkubwire Salomo nawe yaravuze ati ngo kuba ni se Dawidi niwe wavuze ati ngo kuba imyaka igihumbi ahandi ntibifite agaciro nko kuba umunsi umwe uri imbere y'Uwiteka weho waba warigeze kuba iruhande rw'Imana cyabikoze utagiye kumva abenshi iyo bagiye kumva ibyigisho babyumva kugira ngo bashirike amatsiko ariko wagiye iruhande rw'Imana umva agenda imbere ye kandi umutima we ashaka uburyo bwose wakizwa mbega ikintu uyu muntu yakoze bitewe no kumva ibyagiye biranga abantu benshi basanze Salomo nawe yaravuze ati reka nanjye nsange Salomo kandi ibi bibaho icyo umuntu asanze Uwiteka kuyu murongo wa cumi haranditse ngo hanyuma aha umwami iteranto z'izahabu 120 n'imibavu myinshi cyane n'amabuye y'igiciro cyinshi ntihongeye kuboneka imibavu ingamiya ubwinshi niyo uwo mugabe kazi w'Isheba yatuye umwami Salomo yaragiye ngo amutura ibintu byinshi cyane reka mbabwire Paulo niwe wanditse ati urukundo rwa Yesu ni rwo ruduhata ntabwo Salomo yahise asabuye umuntu ngo wampaye amaturo ya ahubwo bitewe n'ibyo Salomo yari amaze kumusobanurira byaje kumutera kunyurwa akora ibintu nawe ubwe atari yatekereje ko bitewe no kunyurwa k'umutima we reka nkubwire uzumva ngo Petero urupfu yapfuye yakiye abambwa acuramye bamubamba acuramye bamucuritse uko niko ubitwa Nero yabashije kumwica ariko yapfuye afite umunezero ukomeye cyane Saru uwitwa Petero yari afite umunezero uyu Paulo bamutse
bamuciye igihanga ariko apfa ari gushima Imana yaba sinumfuza abantu bantu b'Imana uwitwa Baritoromayo we bamukuye ku ruho ariko abo bose bashimaga Uwiteka ni nako bimeze ku muntu ufite ibyagakeza mu mutima we icyo Yesu amubwiye cyose ahita gikora uyu bitewe n'icyo ari kimugeze muri we yahise afata amaturo yose aratanga ibintu byose mureke mbabwire iyo umuntu yakiriye agakiza cy'Imana iyo umuntu yakiriye agakiza cy'Imana mu mutima we akora ibintu byinshi birenze ibyo umuntu yakora impamvu we utabikora nuko agakiza katari kinjira muri weho umugabo witwa Zakayo uboneka muri Luka 19 Yesu akimara kumuha agakiza muri we yahise afata abo yambuye bose arabishyura aba abereyemo imyenda arabishyura abakene abaha kimwe cya kabiri kibyo atunze ababereyemo imyenda yabakubye inshuro enye mbega kunyurwa impamvu nuko Yesu Kristo yaramaze gutaha muri we weho birashoboka yuko ari abantu benshi wanze kwishyura impamvu nuko Satani atuye muri we yuko birashoboka yuko hari abakene benshi utigeze ufasha kandi wari ubifitiye ubushobozi impamvu we kugirebera handi Satani yicaye muri weho nawe nusanga Uwiteka ukagenda ukiye kumubaza kugira ngo Yesu abashe kugukiza umva abubereyemo imyenda uzabishyura reka nkubwire ikibazo ufite kugeza igisaha ni Satani wagukoresheje igihe kinini ukava mu madini ariko Satani ari wukuyobora harimo n'abadasenga usanga bibereye mu mayoga bibera mu busambanyi bibera mu kuvuga amagambo y'amahomvu abo businzi byabo ariko nabo Satani arabayobora none igihe cyose wayobowe na Satani ubu ntiwagihindura haje ntiwagihindura abantu bagira amaradiyo hari igihe radiyo runaka ibitari kuvuga neza agahita ahindura urushinge maze akumva indi none weye ko ntiwabasha guhindura urushinge ko wabaye igihe kinini uyoborwa na Satani ntiwahindura ugasanga Uwiteka ko Satani nta byiza ahemba Pawulo niwe wanditse ngo umushahara w'ibyaha n'urupfu nibyo bishyembo by'ibyaha n'ubundi buri muntu wese aba afite umushahara hari igihe rimwe na rimwe ukora ku bashyinzi bari kuntega amatwi hari igihe ushobora gufata ugahinga ukavuga ati uku gushyinga nzabona umusaruro ibintu runaka ibyo ni umushahara w'ibyo wakoze ni ibihembo none we ibihembo by'ibyaha uzarimbuka mbega gushyitamo nabi cyabikoze urababaje reka nkubwire nudashaka umwanzuro muzima nk'ibyo uyu mugore yabashije gukora ari kuva muri Isheba yerekeza muri Isirayeli agiye gushaka Salomo kugira ngo amukize ni nako nawe ukeneye kuva mu byaha ukagenda iruhande rwa Yesu kuko hirya batubwiye ngo uruta Salomo arahari kandi niba Salomo yarabashije kumusobanurira Yesu Kristo we aramurenze yiteguye kugukorera ibirenze ibyo yabashije gukorera abandi bose bo mwakiriya gihe reka twumve amagambo ari ku murongo wa 13 haranditse hati ngo nuko umwami Salomo aha uwo mugabekazi w'Isheba ibyo yashakaga byose n'ibyo yamusabaga cyose ngo udashyizeho ibyo Salomo yamuhaye ku buntu ngo bikwiriye umwami nkawe ntabwo uyu mugabekazi ari we wenyine wakoze ibintu abikorera Salomo na Salomo ngo yamuhaye ngo amucucumuraho umugisha ku rwego rukomeye cyane mbega umunezero wo kuba iruhande rwa Yesu reka nkubwire Uwiteka nuba iruhande rwa zaguha umwuka wera atari wa mwuka wera abantu benshi nkunda kumva bavuga ugasanga ari kugenda akirwa ari kuvuga ibintu bitamenyekana ngo yahawe umwuka wera uguteka mutwe guhari ni ibintu utamenya umuntu akagenda agafata iringara akarihuza n'igiswayiri akabihuza n'igifaransa atazi akabihuza n'ibyongereza akabihuza n'ibicuruba akabihuza n'indimi byose akabihuza nko mu mwanya mukeya ngo ubwo ni umwuka wera reka nkubwire usiko umwuka wera akora baranditse ngo umwuka nazaza azabemeza iby'icyaha uri kugenda ukavuga izo ndimi zitumvikana Pawulo yavuze ngo izo ntimukazivuge ngo hajye haboneka abasemuzi maze umuntu akavuga ngo uwo ni umwuka wera ureka nkubwire ntabwo ari uwo wera ahubwo uwo mwuka wawe unabisobanukirwa uranduye uwo mwuka uranduye nta nubwo uturuka ku Mana ahubwo uturuka kuri Satani ukiruguru kubeshya abantu ngo patati patata ngo umwuka wera yamanukiye nta n'isoni
maze nawe ukagumukurikira wa muntu we uwo ntabwo ari umwuka wera uwo mwuka nazaza zabemeza ibyaha umwuka yageze abantu bababazwa n'ibyaha biri mu mitima yabo bababazwa n'igihe kinini bamaze igihe kinini basenga ariko bazarimbuka bagashaka ubuhungiro muri Yesu kugira ngo Yesu ababarire wumva ko cy'umwuka wera kora icyo rero nicyo turi kumva ngo Salomo aha uwo mugabe kazi wisheba ibyo yashakaga byose nibyo yamusabaga icyamusabye cyose akakimuha ngo ni ibintu byinshi yamuhereye ku buntu uyu mugore yagize umunezero yageze aravuga ati yaba nakwibera iruhande rwawe reka nkwereke kuba iruhande rw'Uwiteka nta mahirwe rutayo ukeneye kuzajya ufata ibishye ugasenga ushaka kugira ngo umenye niba ibyawe Imana ibitekereza kute kugira ngo wumve Imana ikubabariye by'ukuri reka nkubwire Yesu Kristo arababarira Imana yababariye benshi hari n'ubuhamya bwa mugenzi wacu hano twumvishe wari umusinzi yaje kubitangamo ubuhamya ariko avuga yuko Imana yamukijije kubera ko utasanga Uwiteka ku Uwiteka atanga amakuru y'umutima kandi nta nubwo akize icyaha kimwe gusa oya birashoboka yuko aba wenda wararetse kunywa inzoga ariko ubusambanyi n'ubuhehesi bitarashize muri weho ibigero biragaragara Yesu yagiye gukiza ntabwo akize indwara imwe ahubwo zose ziri mu muntu zibasha gukira abantu basi ibicyanye no kwirinda hari nko ku rugero rw'ikintu cyitwa nk'amakara aya makara ya mayideni abasha gukiza indwara nyinshi ntabwo akiza indwara imwe oya wewe ushobora kuza uke cyangwa se natunga urusumo ntabwo ikiza mara yonyine oya akiza byinshi yaba nibijyanye n'igogora hari igihe umuntu afata umuti umwe ukamukiza byinshi amazi tunywa ntabwo akiza umuntu ibijyanye na digestion gusa oya ahubwo ashobora kumukiza na stress ashobora gutuma mu maso he hamera neza aya mazi avura n'amaso ni byinshi cyane ariko n'amazi atetse ikibi narindiho ndi kubabwira ni nako na Kristo ameze aho Yesu yageze nk'amazi y'ubugingo ntabwo akiza indwara imwe gusa ahubwo araza akamukiza umwanda akamukiza buri kimwe cyose umuntu akabaho yera nk'uko Imana ibishaka ni nako rero uyu mugabe kazi ngo Salomo yamuhaye ibintu byinshi ngo tabariyeho ngo nibyo yamuhereye ubuntu mbega umunezero uyu mugabe kazi yagize none weho uyu munezero waba ufite mu mutima wawe ese wasanze Uwiteka mu mutima wawe nawe Yesu Kristo arabigukorera reka twumve amaherezo y'iki gitekerezo kugira ngo buri muntu wese arusheho kubitekereza ngo bukeye uwo mugabe kazi ahera ko arahaguruka asibira nayo n'abagaragu be mu gihugu cye nicyo kintu hano bari kutubwira ngo bukeye uwo mugabe kazi ahera ko arahaguruka asibira nayo n'abagaragu be mu gihugu cye ngo asibira nayo n'abagaragu be mu gihugu cye ntabwo yagumye iruhande rwa Salomo yahise agenda ariko reka nkubwire yagiye ari kwamamaza Yesu dukeneye kwamamaza Yesu wadukijije ariko ikibabaje abantu benshi bari kuvuga Yesu w'abandi bakavuga ngo Yesu yakijije Pawulo Yesu yakijije kanaka weho ufite ubuhamya uburyo wahuye na Yesu Yesu nawe akagukiza none se ko kwizera kwa Pawulo kutagukiza ibya Pawulo byanditswe kugira ngo nawe ubashe kugira ubuhamya bwawe bwo gukizwa na Yesu n'ubundi ibi bihamya dusoma ni ukugira ngo bigara bitume nawe ugira ubuhamya bwo gukizwa na Yesu ntabwo ibi tubisoma kugira ngo urusheho kunguka oya ahubwo tubisoma kugira ngo nawe usange Uwiteka maze Yesu Kristo agukize nshuti yanjye wihuneza amatwi ubibi ruhande rw'Imana icyaba kizima nuko umuntu yakena aho kugira ngo uburi ubugingo buhoraho icyaba kizima nuko wakena ukabura icyubashyiro ariko ukomatana n'Imana reka nkubwire kubura ubugingo buhoraho ni ikibazo gikomeye cyane abantu benshi bazabwira abantu bakavuga bati yo mufatiye inkoni
mukadukubita ariko ntiturimbuka ariko igihe cyabo kizaba cyarangiye nshuti yanjye sanga Uwiteka va kwa Satani Satani ari kuvuza impunzi igihe udasenze igihe uzinduka ugahita ugenda utegeye Imana Satani avuze impundu abamarayika bo mu ijuru bagira agahinda baravuga batari ku amaherezo y'uyu muntu tuzamugira dute ko tumuha ibyigisho ku maradiyo ko tugira dute kugira ngo uyu muntu abe ko amaherezo rizagenda bite nshuti yanjye igihe cyose wamaze uri mu bwigomeke ushaka wabivamo maze ugasanga Uwiteka Yesu yiteguye kugukiza Yesu yiteguye kuguhindura icyarimwe gishya nutaba maso nutegera Uwiteka umva nagahinda mugahinda ariko icyo nkundira Uwiteka ubu ateze amaboko yiteguye kukwakira reka dusome amagambo y'umuhanuzi witwa Hoseya wumve icyo uyu muhanuzi witwa Hoseya we yanditse uyu muhanuzi Hoseya yanditse amagambo nakunze yangiriye umumaro nawe ukeneye kugira ngo uyatekerezeho Hoseya igice cya 14 haranditse hati nzakiza gusubira inyuma kwabo ku murongo wa 5 nzabakunda urukundo rutagabanije kuko uburakari nabumukuyeho ngo nzakiza gusubira inyuma kwabo reka nkubwira uwahuri ni habi ariko Uwiteka yiteguye ngo kugukiza ngo nzamerera Isirayeli nk'ikime azarabya nk'uburabyo azashora imizi nk'irebanoni Uwiteka yiteguye kuguha umwuka wayo Uwiteka yiteguye kukubabarira ariko yiteguye ngo no kugukiza gusubira inyuma kose kwa kuranze mbega umunezero Mika we yaranditse mu gitabo cy'umuhanuzi witwa Mika mu gice ni igice cya 7 umurongo wa 14 haranditse hati ni iyihe mana iwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo ntihorana uburakari bw'Iteka kuko yishimira kugira imbabazi umva ngo Uwiteka yishimira kugirira abantu imbabazi izadushyindukirira kutugirira ibambe izaribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo kandi uzaruhira umuhengeri w'inyanja ibyaha byabo byose umva icyo Imana igiye gukora ngo ibicumuro byawe igiye kuzabishyira ngo munsi y'inyanja ntabwo uzongera kubyibuka ariko ibi kugira ngo Uwiteka bigukorere nuko umusanga umva Imana itanga amahoro mu mutima kuwe Uwiteka ababariye nkuko icyo gihe yababwiraga ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe nawe ushobora kwizeza umutima umva kubabarirwa ibyaha kugasohorezwa mu mutima wawe ntabwo bisaba gukora ingendo oya nahuri biragusaba kugira uce bugufi uvuga ati igihe cyose namaze muri kamere nshimisha Satani cyari gihagije ubu mwami nanjye inje iruhande rwawe turi kwiga amagambo ari kuvuga gusanga Yesu beho kuri usanze Uwiteka umva abako by'ukuri Imana imukura mu rupfu ikamugeza mu bugingo none hano bari kutubwira ngo Imana izirengagiza ibyo bicumuro ngo maze ikugirira imbabazi none wihize imbabazi z'Imana wasanze Uwiteka Imana yagize ikikorera bicyo gihe ko nawe ariyo mana yawe ko yiteguye kukubabarira ukava kwa Satani ukakira ubugingo bukoraho bubonerwa muri Yesu Kristo nshuti yanjye ngo kuneza amatwi sanga Uwiteka pe Imana yiteguye kukwakira amagambo turi hafi gusorezaho ni amagambo aboneka muri Yesaya Yesaya twumva uyu muhanuzi w'Imana icyo yanditse muri Yesaya igice cya 55 ko baranditse bati baranditse Yesaya umuntu w'Imana yaranditse ati mutega amatwi muza hondi ku murongo wa 3 munyumve ubugingo bwanyu bubone kubaho nanjye nzasezerana namwe isezerano rikoraho ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe mbega amagambo meza ngo mutege amatwi muze ahondi mutege amatwi muze ahondi mutege amatwi muze ahondi mutege amatwi muze ahondi munyumve ubugingo bwanyu bubone kubaho Imana iri gushaka kugira ngo tuyitege amatwi tuze ahiri
kugira ngo ubugingo bwacu bubeho ngo nanjye nzasezerana nta mwisezerano rihoraho ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe umva nitubi ruhande rw'Imana Imana yiteguye gusezeranya natwe ikaduha imbabazi zayo Uwiteka komeza abane natwe reka tube dusoreshe hano Imana ikomeze tugenderere kandi yiteguye kutubabarira ibicumuro byose twakoze ibyo nibyo ndi kubasabira nange ntabare nange ntiretse mu izina rya Yesu reka tugere ku musozo maze dusenge reka dusenge Imana turagushimye Yesu izina ryawe rihimbazwe abaduteza amatwi akikirere cyose ukomeze ubane nacyo ugiye kugira ngo kibashe guhinduka ibyo nibyo dusabye kandi twizeye yuko uyu murimo uzawukora ugaha abantu imbabazi mu mitima yabo ibyo nibyo twisabira kandi tutaritse n'abavandimwe bacu ukomeze ubane nabo ibyo nibyo dukomeje gusaba mu izina rya Yesu amina Yeah.